imugonze gice cy'ubugabo niho mbonye honyine bamugonze gice cy'ubugabo yasenutse ukamecya bamugonze gice cyo hasi cy'ubugabo ubugabo bwangiritse sinzi no kugira beho nakuri uri kumureba kuri ari gutera ntago abaho hano mu bugabo bwe hacu kunyutse byadanje bari abasore bagera kuri barindwi ngo aza kwiba inzoga izwi nka konyage ahazwi mu mashyira hamwe ubwo ngubwo bahise biruka ubwo bambukiranyaga umuhanda bashaka gucubira mu kiraro cyerekeza mu Gatsata umwe muri bo ngo yaje gusigara inyuma niyita kuri feruje zo muri aka gace yamara kwambuka imodoka igahita imugonga igice cyo hasi cyose kigahita gicika nkuko aba baturage babibonye mu gihe ngo ibyari bikimara kuba babitangaje ahuza nuko feruje irekuye yari yibye kunyaje ari hakurya aranyije acyambuka gutya yita imukubita imuvana muri zebre crossing igenda imukuba igeze hari yagaramye yita ifunga niho imifungiyeho shoferi abonye ko akirimo hasi ava mari rukanga nitandiko y'umukuye modoka iri mu bwoko bwa ifuso kino gice cyo hasi gutya iramukubisa ihera gutya ikomeza kurubona mu muhanda yita namufungira ngo baturutse mu mashyira hama ari nk'abarara barindwi birukanga nyine babirukangana ageze mu hano rero wagira mu feruje zitari zarekura ziva hano ku kinamba ageze mu hano hagati ziba zirarekuye zirekwereye yita imukubita bamugonze igice cyo hasi cy'ubugabo ubugabo bwangiritse sinzi no kugira beho nakuri uri kumureba kuri ari gutera ntago abaho hano mu bugabo bwe hacu kunyutse byadanje kandi nawe urabibona utereye y'ijisho ari gusama nta nubwo yabaho ukuntu bigenze bari abantu umunani b'abasore ariko mu umwe yari yabaguriye arimo arabaguriye inzoga ari hano kwa Kirosa noneho mu umwe yari afite inzoga ebyiri yari amaze kuzigura kubera rero bagenzi be umwe aravuga ati hoya ntabwo zino nzoga zose yazijyana mu umwe rero noneho batangira kurwanira ziriya nzoga ebyiri mu umwe abayishikuje undi n'undi barahirwana n'undi barahirwanira abamotari baravuga mwigire hirya mwigire hirya wapi barirukanka kwirukanka barirukanka barirukanka noneho mu gihe umushoferi ageze hano feruje zifunguye mu gihe agiye gukata uriya mwana arambuka yambutse ihita imukandagira iti umucamo hagati bariya ari abantu babiri batatu bamanuka inzoga ruguru ku mashyirahamwe iyo baraza bageze aho ziriya moto aho ziriya moto ziri b'abahungu bo batangira kugira birwanira batangira birwanira ko batari kumwe n'abariya nibo bari abantu bo baje bashikuza babari babonetse barwana ziriya zoga za amacupa abiri bo barabashikuje ari abantu batatu nibo bari barazirukanka bashikuje ba bantu nibo bashikuje buriya bantu bagiye batambutse baciye hariya buriya n'abashyaduye bakate hariya abagonze imodoka yashobora kugonga imodoka ahubwo imodoka igihe hari buri modoka seyayo imungwa kuyata mukanda kuyata mukanda kuyata muca hejuru urasanga none kwa kundi umuntu yambukiranye ndiregite yambukiranye feruje zifunguye none yarangije igihe kwa kundi umushoferi amudepakije arangije aba baramugonze bamugonze igice cy'ubugabo yasenutse ukamenye cyane imugonze igice cy'ubugabo niho mbonye honyine ariko yangiritse cyane Biteni TV yagerageje kuvugisha polisi ishami ryo mu muhanda gusa n'ibyadukundira ariko nanone nubwo ibi bibaye polisi ishami ryo mu muhanda nirihwema kwigisha bamwe mu baturage bagendesha amaguru kubahiriza ibyapa byo ku mihanda ndetse no kubanza kwitegereza neza mbere yo kwambuka umuhanda Geni Jahami iradukunda iyi ni Biteni TV mu mujyi wa Kigali Kirenga Fred utuye mu murenge wa Karangazi mu karere ka Nyagatare asobanura uko yagize igitekerezo cyo kuba yafasha abana batishoboye kubasubiza mu ishuri avuga ko iki gitekerezo yakigize bitewe nuko nawe atabashije kurangiza amashuri ye bityo akavuga ko aramutse abonye ubushobozi ubwo ari bwo bwose yagerageza kuba yafasha abana bacikishirije amashuri yabo kuba basubira ku ishuri nitwa Kirenga Fred karere ka Nyagatare mu murenge wa Karangazi natekereje ko kubafasha ubuzima bwanjye nako byameze neza ndabaye imibere mibi none unavuga ngo ndagira ubushobozi bwo kuzamuka imana agira ikintu inange icyo nazashikaho ari cyo nazakora ndakorera abagenzi banjye cyangwa abaruna banjye ejo azaza abana b'igihugu ndatangira gutyo ndava mu buhinzi ubuhinzi niwe ndakazi kanjye ndakora n'igitekerezo natangiye gutekereza nabo natangiye kubafasha bibiri cumi n'icyenda niwe natangiye kuzana ibitekerezo uko bafasha ndasanga batakaje amashuri
yagahinda nisubiye mu mutima wanjye navuga ngo ndataye amashuri kwiye nibere byanjye nibi none ndi kureba nabana bagiza hanze bari kuta amashuri ndavuga ati rero ibyo nafite bikeya ukanze ndashoboje ndafata ayo nashoboye kubisubiza kuri primary natangiye kubasubiza kuri primary ari abandi batakasha amashuri ari P1 P2 P3 P4 P5 ndakomeza kuzamukana nabo ndabagurira ibikoresho ama uniform school fees gutyo nagenda nabasubiza ku mashuri ndete nabandi imunsi bageze kuri sini rero nuko natangiye kuzamuka wari watangiranye abana bangahe utangira gufasha natangiranye abana 10 20 tanyiye 20 abana 20 ubu bugeze bangahe ubu ngo uburyo nagenda nzamuka ndageza abana 25 Nduwayezu Jean Paul ni umwe mu bana bafashwa n'uyu mugiraneza ubuzima bwanjye mu bintu bijyanye n'imyigire turetse hanze bwari bumeze nabi kuko na makaye ahagije nagiraga na makaramu ajya kudufasha nari maze igihe nicaye kubera uniform arazitugurira tujya ku ishuri aradukurikirana guhera icyo gihe najyaga nsindwa nka yadufashe niga mu mwaka wa kane ngiye kujya mu mwaka wa gatanu mu mwaka wa kane nabaga uwa mbere nkaba uwa kabiri ariko aho dufatiye hose nsigaye mba uwa mbere kugezana n'ubu sinewani mu gihembwe cya mbere nabaye uwa mbere ugereranyije muri make ubuzima bwarahindutse kuko dusigaye twiga neza ibikoresho tubufite bihagije nta kibazo abaturanyi ba Kirenga ndetse na bamwe mu babyeyi baba banafasha bavuga ko uyu musore ari umutima ufasha yigirira ibyo bakorera bidasobanuye ko ari we ufite amafaranga menshi muri aka gace kuvuga ngo ntago ari we ufite amafaranga menshi yaba yabasha gufasha ariko afite umutima wa kimuntu waturutse mu babyeyi be nawe rero Imana ibimufashamo icyo namwifuriza Imana izakomeza imufashe nawe akomeza dufashe aba bana bacu nabo bakomeye bashobore kwaguka bajya imbere n'ukuri yagize neza ndamushimiye bamwe mu bana fasha bamaze kugera mu mashuri yisumbuye akavuga ko bamaze kumurenga mu bushobozi bityo akaba ari hahera asaba umugira neza uwo ari we wese ndetse n'inzego bwite za leta by'umwihariko kuba bagira icyo bakora abo bana ntibongere gutakaza amashuri ngo basubire mu buzima bwo mu muhanda nk'uko byahoze ibibaho cyane kuri ari abana uyu munsi bageze kuri senior umwe yabonye grade 1 yabonye amanota meza cyane bamamagara ku kigo rero kuri ubushobozi bwanjye buce yakuye adageza ahantu ndabe batangiye kunduje ubushobozi bageze kuri senior basabye amafaranga menshi ndasanga sinshoboye ndamufashe ndamushyira kuri 9 iyi munsi arika kuri 9 niya amanota ye iyi munsi yasohotse afite amanota meza cyane none yabaye uwa mbere icyo ndasaba cyangwa umuntu wese afite umutima cyangwa ndetse n'abayobozi ndetse ukunguko leta yacu y'umunsi afasha cyangwa urubyiruko ashobora twese tubafatanya tuzamura aba ngaba abana bakomeza kwiga bamonera ku matelefoni kuri telefoni 0 7 4 2 8 5 6 yego ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare tuvugana nabwo ku murongo wa telefone badutangarije ko uyu musore yagize neza bityo ngo akwiye kwegera inzego z'ubuyobozi bakarebera hamwe haba hari ikibazo ibyagarutsweho na Bwana Gasana Stefani meya w'akarere ka Nyagatare yagize neza ariko nimba atagifite ubushobozi yakwegera ubuyobozi nicyo buberaho noneho tukareba ikibazo cya buri mwana n'abo bana avuga ko yafashaga tukareba icyo akeneye gufashwaho niba ari ukeneye ibikoresho by'ishuri tukamenya uko byaboneka niba ari ukeneye kubona amafaranga yo kugira ngo abone amafunguro ku ishuri nawe tukareba uko byaboneka hanyuma ubundi ariko n'abo bana nyine n'ababyeyi babo bazi iyo umuntu yavuze ubushobozi ko yegera ubuyobozi ariko by'umwihariko kuri uwo musore uvuze ko we ari we ikibazo cy'ubuze yakwegera ubuyobozi bukareba icyo bafasha abo bantu ngo bafite ikibazo
Uyu musore uretse kubafasha ababana hari n'ababyeyi agenda afasha kwibumbira hamwe bagakusanya umusanzu ubwisungane mu kwivuza, ibi bakavuga ko bibagirira akamaro mu buzima bwabo, bityo abatuye muri aka gace akaba ariyo mpamvu usanga bavuga ko uyu musore ibikorwa bitandukanye agenda akora byagakwiye no kubera abandi urugero, cyane ko ngo aramutse atewe ingabo mu bitugu ashobora kuba yakora n'ibindi bitandukanye birenze ibyo akora. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.